amakuru mfite nuko ejo bafashe ahandi hitwa Kasehi duzime brigade ni koko yarigize iminsi mu minembwe kandi yakoze ibintu bitari byiza bigaragaza ubugome bwinshi ariko yaje kuva mu minembwe kuko mwabibonye iramanuka hanyuma abari bayoboye barimo konerugabisha baje kuzana indege ibo bitura kuri Goma hanyuma amakuru dufite nuko nayo igiye ngo kwitega iriya nambara mu nzira gufunga inzira ituruka ituruka Minova ibikorwa biri muri M23 reka ndaza gushyiraho umuntu hano mumbabarire ndebe ko mfatisha shefu wa Bunagana ndebe ko mfatisha hano amatara caboneka ku buryo tuzasanga inkongoro zuzuye ibyansi wese wawe kubaza cyangwa uri gusubiza urakoze cyane shefu ubu rero yari shefu wa Bunagana tugurisha inkweto Nairobi ubu dufite poromosiyo inkweto zitatu idorari ijana na mirongo irindwi inkweto zitanu idorari magana abiri na mirongo itanu nta mafaranga yo kohereza usabwa inkweto tuzikugezaho iwawe mu rugo waba uri muri Amerika cyangwa Canada nta yandi mafaranga wishyuye murakaze neza muri Menva kirana makuru yacu aho muherereye reka tubifurize ibihe byiza kugubwa neza mwebwe tubana tunabashimire mwebwe mumaze gukora subscribe by'umwihariko ariko namwe mutarayikora turabasaba kuyikora kugira ngo muze mubona makuru ya buri munsi tubategurira je nitwa Bonfise Gapango Muhumure kuva kuri radio na televiziyo BMC mu makuru nkuko bisanzwe mba ndi kumwe na bagenzi banje byamungwitse ne kuva kuri Mind Mind TV ndi munsi andi mahirwe nanone kandi kuri mikro ni muvunyi Steven kuva kuri MMTV1 murumva ko twahuye nibyo tubabwiriye duhuye turi benshi amakuru nayo abari menshi kandi atandukanye kuko tuba twakoze ubushakashatsi butandukanye ariko mbere ko twinjira mu makuru reka dutangire dutanga mpore ku muryango w'abanyamurenge muri rusange ndetse by'umwihariko n'inzu y'abagunga kubwo kubura Dr. Juste Senga waraye witabye Imana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba yari umugabo w'ubwoko tekereza ko abantu benshi bamumenye muri no convention y'amahoro iheruka kuba bagenzi banje turi kwe mu kiganiro numva ko uriya mugabo mu banyamurenge twabuze inkingi ikomeye bitewe n'umukingi yari afite mu gufasha community mu byo yagiye avuga dushingiye kuri speech iwe n'ibindi yari asanzwe akora behind cyane ko twumva ko ari mu bafondatere b'amahoro muri iki gihe rero ni igihe cy'akababaro twifatanya twese hamwe kugira ngo dutange impore kandi duhumurike mu by'ukuri reka dutange impore ku muryango wose w'abanyamurenge bavuga ko imbuto iyo yeze irasarurwa ariko mu by'ukuri uyu mugabo yaciye benshi intege bitewe nuko ejo bundi kubatari bamuzi hariho benshi bari bamuzi ariko benshi bamubonye muri iyi convention yabereye hariya muri Amerika aho yavugaga uwo ari we umutima afite wo gufasha avuga ikibazo cyane cyane urubyiruko mu bihugu biriya biteye imbere za Amerika za Australia za Canada bafite aho usanga urubyiruko rwinshi ruri kugenda rujya mu biyobyabwenge ukumva intego yari afitiye societe umutwaro yari afite aho yavugaga ngo amasaha yose ababyeyi bafite ibibazo bakenewe kuganirizwa barebe uburyo ki wumva yari afite gushaka umuti w'ikibazo kiremereye ababyeyi kuri none ariko kumva ko Dr. Senga kuri none atakihari mu gihe yari afite imigambi myiza nk'iriya mu by'ukuri twabwira
ubwoko bwose kwihangana ariko kandi arihuse kuko imigambi yarafite gukorera societe yari myinshi rwose umuryango ukomere kandi wihangane ariko kandi nabyo rimwe na rimwe iyo witabye imana ufite ibigwi ukavugwa neza aba ari ikintu cy'agaciro barakoze cyane bagenzi baje twese reka twunge muryo bavuye muryo kugira ngo tubanze twifatanye n'umuryango mugari w'abanyamurenge kubwo kubura inkingi ikomeye mu muryango w'abanyamurenge cyane cyane tugaruke kandi no ku muryango we wabugufi umuryango w'abagunga muzukuri mwihangane cyane ubwoko butakaje umuntu uwingira kamaro cyane narimo nkurikira ikiganiro cyatanzwe n'umuyobozi wa Maine w'amahoro muri Maine asobanura asubira ku ijambo cyane avuga kuko Dr. Senga ari cyo gihe abantu bari batangiye kurya imbuto ziwe aho ari cyo gihe abantu bari batangiye kumusaruraho kubera kuko numwe mu bantu bari bakomeye kandi banatangije umuryango w'amahoro muri Amerika aho ejo bundi yabisubiyemo ejo ndaho yarimo avuga imvonivano cyangwa se ivuka ry'amahoro yagiye bayitangije urabona yari umuntu ukomeye uza amateka menshi y'abanyamurenge si ibyo gusa nanone kandi yari umuhanga wize ufite byinshi yaratangiye rero kumarira uruziruko cyane yari inshuti y'uruziruko babisubiyemo cyane ubu nyine yari yariniyemeje ko igihe cyose umuntu yamuhamagara umubyeyiho yamuhamagara kugira ngo amufashe kubijyanye n'ubujyanama bwo kugira ngo abana babaswe n'ibiyobyabwenge abashe kubafasha muzukuri yari umuti wa benshi yari umuti w'imiryango myinshi yari umuti w'urubyiruko rero kumubura twabuze ikintu cy'agaciro rero abanyamurenge aho muri turabihanganishe ngo mukomere umuvandimwe agiye aribwo twari dutangiye kubona uburyohe bwiwe ariko kandi icasize naryo ni irage ryiza rizima sigiye ubwoko Dr. Senga rero numwe mu banyamurenge bake dufite bamaze bari bamaze gukora PhD ni diploma ikirenga navuga ko kuri none abanyamurenge bafite ama PhD bakiri bake sinzi ko bageze 30 cyangwa 50 kandi ni n'umuntu wagaragaraga akiri mutoya agifite iterambere rwose urebye nubwo imyaka ye ntayizi byenda tuzagenda tuyumva mu myirondoro ye ariko umurebye ukareba ibitekerezo yarafite yarakiri mutoya asize umudamu umwe n'abana batatu abahungu babiri n'umukobwa umwe by'umwihariko nk'abanyamakuru yakoze no mwuga wacu mbere yuko aja kwiga psychology n'indwara zo mutwe trauma ariko yakoze uyu mwuga kandi yavuga ko nawe ukunda hari ikiganiro akoze ku murage nahoze ntegera bamubaza ati se wewe kuki utazugorana gutanga amakuru aravuga ngo iyo uhaye umuntu amakuru ni ubutunzi bumuhaye ati kandi abayimana abarinjije kubera yuko iyo utanze amakuru ntakikuvamo ngo ugabanuke ahubwo urabitanga nawe bikazafasha abandi urumva ko yari umuntu rwose no mu byo yavugaga ukunda abantu ukunda gufasha community tumwifurije iruhukiro ridashira n'umuzuko wabera kandi umuryango we family ikomere reka ukiraho tunihanganishe umuryango wa Mahoro Peace Association kubera ko twabonye matangazo babikira abantu ko Dr. Senga yitabye imana bavuga ibigwi byiwe kari umwe mubagize uruhare mu gutangira kuwo muryango ndetse yabaye n'umuyobozi bityo rero kuba Mahoro Peace Association ibuze inkingi ya mwamba umugabo nka Senga mu byukuri nabo twababwira bihangane kandi bakomere reka tuje muri amakuru ni menshi ariko reka duhere muri Norukivu muri Norukivu ubu tuvugana kuri tariki zibiri turi lude zitatu ubu turi kuri zitatu ya turi ku minsi itatu z'ukwezi kwa karindwi umwaka n'2024 uyu munsi rero tuvugana ni na gatatu ariko ahari ejo na kabiri ku minsi ibiri hari ya Lubero habaye imirwano ikaze hagati ya M23 na leta ndetse nabo bakorana ariko kandi kuri none biravugwa ko Lubero yafashwe irimo ingabo za M23 nubwo itarafatwa yose akiri uduce tumwe turimo leta nagira ngo Etienne twohamagara umwe mu bantu navuga bakurikirana ari rugamba hafi akatubwira uko bimeze uko byabyutse kuri uno munsi nuko
abona ruriya rugamba rwose uwamuhamagara dore ko tunibutse n'abantu mu minsi ishize nubwo tutaje kubagezaho amakuru nubwo Rubero iri kubamo intambara ni nyuma yaho umujyi wa Kanyabayonga barabagizemo igihe kirekire bari kuburwanira ubwo twagiye tubabwira ko M23 yasaga niyawufashe ko yari yagifata udutopu twose tw'ingenzi tuzengurutse umujyi wa Kanyabayonga abantu bakaba barabonye uburyo M23 yishimiwe mu gihe yinjiraga muri uriya mujyi rero urugamba rurasa n'urukomeje reka tuze gushakisha abarukurikiranira hafi na hafi tuze kumva uko urugamba rwifashe kuri none ariko reka tubwire abantu bumva ahantu hamaze gufatwa na M23 umve ko igihugu cyashize uziko M23 yafashe Bunagana imaze gufata Rucuru imaze gufata ahitwa Kiwanja imaze gufata ahitwa Kaunga imaze gufata Mabenga Ruindi Kanyabayonga Kaina Kiruba Kirumba ubu binjiye muri Rubero na za Sake igice kinini cy'amasisi igice kinini cya Nyiragongo urumva ko nahantu henshi kandi rero le 30 juin ubwo abantu barimo celebra independence ya Congo aba opoza barahagurutse bose bamagana gisegete baravuga ati se ko igihugu gishize gifashwe uri mu biki nubwo yahamagaje inama yihutirwa ariko mu bigaragara iriya nama hora hamagaze yo habaye alerte ariko urabona ko ntambaraga bafite ya urebye nkuko ubivuga n'umujyi wa Goma bafite ubwoba bitewe nuko usa nabo nubwo nubazengurutswe kubera ko urebye inzira abantu bari mu mujyi wa Goma basigaje ari nayo mpamvu yaba UNESCO yaba ziriyangabo za SADC ziri gukura intwaro zabo hariya mu mujyi wa Goma zibyemurira Bukavu bitewe nuko babona igihe Goma yabitewe inzira yonyine baba basigaje yo guhunga yaba ari yikirere kubera ko ntabwo wabugikoresheje yamazi kubera ko M23 yafashe uduce twose twingenzi ndetse dukikije nikiyaga cya Kivu bityo rero ibitwaro bigiye bitandukana byose kubera genda byimurirwa mu mujyi wa Bukavu reka duhamagare Pasteur Busoka Socrate twumve uko bimeze hanyuma nanone turaza no kuja muri Sud Kivu tubabwire uko bimeze mube hafi mukore subscribe mwebwe tubana buri munsi abatarayikora kugira ngo amakuru yacu ntakaza abacika Alo Mwaramutse Pastor Mwaramutse neza tuguhamagaye mu kiganiro turimo gukora amakuru kuri BMC Mend Mind ndetse na MM kandi tuguhaye ikaze muri iki kiganiro Bravo neza chada zimbaraga MM BMC na Mend Mind muraho neza bavandimwe turaho turaho neza Socrate tuguhamagaye nk'umwe mu bakurikiranira hafi urugamba rubera haba muri North Kivu ndetse na South Kivu nubwicanye bugize igihe buhakorerwa ukabugaragara mu bakora ubuvugizi hafi network asasa Oya nawe rekozo cha network ano umuntu urumba magareye mwo Okay kwari tukubajije rero amakuru wabufite haba kuri ya mirwano yabereye Rubero nuko bimeze kuri none amakuru mfite kuri none urabona nyuma ya Kanyabayonga gufatwa Kaina na Kirumba amakuru mfite nuko ejo bafashe ahandi hantu hitwa Kasehi na Bufamando ndetse na hitwa Ihembe hanyuma naho hitwa Ali Bongo naho ni muri Rubero ni muri Rubero ariko atari muri Sandre no kuvuga ngo Rubero muri Sandre ariko udusandre udusandre duto dukikije Rubero nitwo bagiye bafata ejo ndetse kumva ku imoso none turamenya ibindi bikurikiraho kubera ko hanyuma biravugwa ko ziriya ngabo zari minembwe za 12e brigade zamanutse zirimo Colonel Rugabisha
berekeje nabo muri ibyo bice kugira ngo babashe guhasha umutwe wa M23 aho bivugwa ko berekeje za Minova. Wowe nk'ubikurikiranira hafi ubona batazanye izindi forces zizatuma bakura M23 hariya imaze kwigarurira? Duzime brigade ni koko yarigize iminsi mu minembwe kandi yakoze ibintu bitari byiza igaragaza ubugome bwinshi, ariko yaje kuva mu minembwe kuko mwabibonye iramanuka, hanyuma abari bayoboye barimo konerugabisha baje kuzana indege ibo bitura kuri Goma, hanyuma makuru dufite nuko nayo igiye ngo kwitega iriya ntambara mu nzira gufunga inzira ituruka ituruka Minova igana Ibukavu. Izo mvuga ngese ntabwo izazana imbaraga ngo zizabangamira M23, ndagira ngo ngubaza ngo ibutsa akantu gato, iyi brigade ni ya yindi twirwaneho yagiye iheza amasomo igihe kirekire, ni ya brigade itarusha abawagi n'imbaraga, ni ya brigade itarusha Sadeki imbaraga, ni ya brigade itarusha FDLR imbaraga, ni ya brigade itarusha Bazarini imbaraga, ni ya brigade itarusha ziriya brigade nari amarejima nari amasekiteri arari hari tagikanganye rwose. Gusa icyiza ni uko nayigiye mu muriro ije kota umuriro abandi bose kuko yaragize iminsi ifite amakosa idaro. Hanyuma sinzi nimba babasha gukurikirana amakuru, umunsi w'ejo yakomeje kuvugwa ko ingabo zasimbuye nyine brigade ya 12 zaje kwikangana zigasubiranamo, waba warabikurikiranye? Turabizi ko ukunze gukurikirana amakuru abera hari iwacu Murenga. Amakuru mfite nayo kuwa tekereza sinibutse umunsi, nayo kuwa gatandatu ngira ngo kuwa gatanu mu gitondo cyo kuwa gatanu nibwo barashe bombe bazana kurasa amasasu, ariko ku cyo gihe ndakindi koko kidaba kitari cyo ngico bazamutse muri muri runundu bageze hano mu basegege batera bombe muri runundu kandi irimo ababo, hanyuma baza kurasa amasasu. Ni ukubera amakuru bahawe babwiye amakuru ku muntu wese uri muri minembwe ari twirwaneho kandi umunsi zababo nizabica, hanyuma babashira muri insekirite kugira ngo bazakora amahano bigatuma bikangana. Amakuru kuva bahagera bakoze amakosa bageze ku ndondo barimo bazamuka bari imirima y'abaturage, ariko kuva bageze mu minembwe nico kintu cyabayeho, ndakindi kintu barakora kuko nabo ubwabo na deprime irinde baratangira kuzivamo. Bwana Socrate, tugaruke ku yimuka rya Duzieme Brigade, aho waruvuze kuko ariya brigade itarusha zira forces zindi imbaraga, uwo wabushingiye kuki kuguhakana gukomera ku iriya brigade mu gihe leta ya Kinshasa iyo yayizeye ikayiha misiyo yo kuja guhasha umutwe wa M23? Iriya brigade ni ya yindi leta ya Congo yahaye misiyo yo gufatikanya na FDLR na Mayimayi gusenya minembwe abana batwirwaneho barayinanira, niba abandi barwanye na twirwaneho mu Marango, niba abandi barwanye na twirwaneho za Gahwera, niba abandi barwanye na twirwaneho Irundu, niba abandi uzi ntagi na tagikanganye gihari, ni ya mitasiyo ihoraho mu gisirikare bashobora gukura umuntu ahangaha bagakuba ejo bakamusubiza hariya, bashobora kuvuga reka dufate z'imbaraga ngeya tuzuze na ziriya ngeya turebe ko hari icyo zatanga. Mu by'ukuri ndacyo navuga ko ntegereje cyangwa se imbaraga leta ko ngitegereje muri Duzieme Brigade ntagikanganye kirimo kuko nta zindi mbaraga bafite zirenze iz'abandi. Hanyuma Bwana Socrate, kuba leta ya Kinshasa ishobora gufata abasirikare bakiva mu mafunzo, kuko bivugwa ko brigade yasimbuye ari bavuye mu mafunzo hariya za Gitona bakaba aribo boherezwa Imurenge, mu gihe tuzi ko ingabo nyinshi za FARDC zakoreye hariya zakomeje gukorana na Mayimayi, ibyo ngibyo byo birasobanura iki? Narabyumvise ko ari brigade ivuye mu mafunzo, ariko nta brigade bazabagenga ivuye mu mafunzo yonyine, buriya barayifashe bayihuza n'izindi cyangwa uko kumenye kuko nta muntu ushobora kuva muri training bwa mbere ngo abe koroneri abe retire koroneri abe majoro, kuko ngo bafata bariya bavuye muri training bakahuza n'izindi brigade zagiye zisenzekara zakubiswe
hanyuma bakabubaka mu brigade nzima ekipe iyo ngiyo ariko ifite viongozi ifite mwabandi basirikare basanzwe bafite inararibonye mu kazi so ariko kuyohereza hariya bazi ko iriya yindi nayo izo bayihaye gukora itabishoboye niko kubwazirika nayo tuyitubahara nayo ijana amaraso mashi twese turabizi kwa mwagemo wa mupira umukinnyi w'umuhanga azakina ariko akaza kwerekera atsimburwa n'uwarusha yabanjirijemo ariko waje uyu nguyu afite amaraso mashi mu kibuga reka tumushyiremo turebe ko hari icyo ari butange leta ya Congo iri mu buzima butayoroheye aho kujera igisirikare biri buze kuyigora kubera ko ntabwo biboroheye gufata gukora ibikwiriye barimo barakora gusa icyo bashikiyeho kuko ibikwiriye babegeregeje biranga hanyuma pastor tugana ku musozo abanyamurenge babuze umugabo wari inkingi ikomeye Dr. Justin Senga waguye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nzi ko uvuga kuri mahoro kenshi n'ibikorwa ikora kandi n'umwe mu bari bayigize banayitangiye ni iki wabwira umuryango we n'abanyamurenge ni ukubasaba kwihangana kubura umuntu w'umugabo uri kuri rwego rwa dogiteri kandi w'umuhanga kandi ufite umutima wa muntu ejo bundi nabwiye umuntu twese igihe tudapfusha abanzi bakomeye gupfusha umwanzi ni umugisha nubwo bene wacu tubishyira mu buryo igihe cyose tugashyira mu buryo bw'umwuka ahubwo turi mu gihe cyo gutakaza abantu basa naho ari ibyiringiro zacu icyo narivuze ngo gupfusha umwanzi ni byiza dawidi yagiye avuga muri bibiliya akavuga ngo mana ngo icyapa n'abanzi baje bagapfa gupfusha umwanzi bituma umutima wawe uba uba hakwiriye ugatuma ibyo ukora bigenda bikunda ariko noneho twebwe tugize iminsi turi mu gupfusha dupfusha imbaraga dupfusha amaboko dupfusha ubushobozi dupfusha ubwenge gutakaza uriya mugabo ijambo rya mbere yari afite amateka meza yakoze ibintu bizima cya kabiri yari afite ubwenge twari dukeneye wabonye ejo bundi muri ubushize ibiganiro yatanze hejuru asaba abantu kutajya mu biyobyabwenge muri convention yabaye ubushize muri amerika icyongeyeho yarumbwiye abanyamurenge ni ukwihangana icya kabiri ni ugukomeza kubwira abasomyi bagomba bagasoma kugira ngo basubire umwanya w'intwari turimo dutakaza hanyuma bwana Socrate reka duse n'ubundi n'abagusubiza muri Noro Kivu hashize iminsi tubona bamwe bahoze mu ngabo za M23 ndetse mu nzego zo hejuru nka ba Colonel Kaina ndetse n'abandi bakomeje kuvuga amagambo ari gucicikana kuri social media benshi bakibaza ko byenda M23 yaba igiye kongera gucikamo byenda hakabamo gusubiranamo nk'uko iyo experience tuyizi twagiye tubibona nk'umuntu ubikurikiranira hafi nyuma y'amagambo akomeye nk'ariya yagiye avugwa niko ushobora kubwira barimo kudukurikirana murakoze cyane kumbaza kuri icyo kibazo Colonel Kaina ni umuntu nzi cyane kandi namubanga Colonel kubera levo ariho ntabwo ashobora kumwita ikigarasha kubera ko ari ku rwego bakagombye kuhatavuga ariya magambo ariko reka mbabwire iki kintu kimwe ntabwo kuvuga kwa Kaina kuvuga kwa Karazarama bishobora icyo kimwe ibigarasha byishimiye amagambo bavuze hanyuma bagatangira gutangaza ko M23 yacitsemo ndetse n'umuzimu ubi ntabwo ari byo Kaina ni umuntu urimo wiwe utari kuri tele utari muri M23 wahoze mu gisirikare cya M23 wahoze apana uri muri M23 umuntu wahoze muri M23 rero kubwa ariya magambo ntacyo byakwangiriza icyama M23 ni icyama gikomeye gifite imbaraga kiri muri Alliance Fleuve Congo kandi gifite igisirikare gihamye muri alapsanse ya Colonel Kaina hari izindi mbaraga nyinshi zasubiye umwanya we mu buryo kumutakaza ari we wenyine bifite igihombo ariko icyama ntacyo kibyangirijeho cyokora amagambo yavuze abantu abazi bayashingiyeho kuyasobanura ibintu byinshi ariko Kaina ameze kimwe na muri ganama uvugira mu wiwe
amagambo ye ntacu yigeza ahungabanya mu kwirwanaho ameze kimwe nabari abandi bose ngumva basakuza ku maradio bita manyemera bita abantu journaliste barwanye bene wabo abo bari ku rwego rukimwe na Colonel Kaina kuko bose ntacu bashobora kwangiriza icyama kirakomeye abafite impungenge kuko bishobora kugira icyo zavugita kuri mvendura rwose amagira umutima mwiza ndetse n'ababyifuza bari bagize icyo bategereje ko ari icyo cyo zatwara nabo ndabaheza mpure mvendura irakomeye n'urwuma yagaze neza ntabwo urebye Kaina nubwo avuga kuri yasi wivugira avuga ko ari n'abandi benshi haba bari abakazarama n'abandi benshi ba koza akazi gakomeye muri noro bagwanira ubwoko kuba bari hanze rero kandi bavuga ko ari byiza ko bakongera guhura umva atari byo bifite imbaraga kurusha batakaza kubatakaza ntabwo icyama cyakwishimira kubatakaza ariko mu gihe batakaye icyama nticyareka guhagarara ariko hari ijambo yavuze zatumye batari hariya hari ijambo yavuze yaravuze ngo icyama nticyabahamagaye icyama ntabwo ari ekipe y'igihugu ekipe y'igihugu niyo izihamagara abakinnyi bari buje kuzakina ari abatahamagawe n'ibitaro kiriya ni icyama uretse na Kazarama wakibayemo n'abandi batigeze bakibamo bakigiyemo barakira icyama kiri mu kwakira kiriya cyama umuntu gishobora kwakira gusa FDR gishobora kwakira imitwe y'inyeshyamba ariko imitwe iva mu bindi bihugu ariko habe na bazarendo bari mu kwiripotinga kabakira kimwe bari mu kwiripotinga barabukure bakaza kanaswero no Colonel Kaina utarakirashe niyumva ko ari icyama ciwe azacyitaba kizamwakira kizamukoresha ariko mu gihe ataritaba icyama ntabwo kigomba kumuhamagara kimuhamagaze ze niwe wenyine ufite ububasha bwo kuba yorasa kurusha abandi ariko se Bwana Socrate ubwaba uvuze ko icyama kidahamagara ariko amajambo amwe yagiye afatwa n'abayobozi ba M23 mu mijyi itandukanye bagiye bafata bagiye bahamagarira urubyiruko rw'abakongomani kwitabira ibikorwa byo kubohoza igihugu wowe ushingira ko kuhakana ko icyama kidahamagara kandi ubwacu gihamagara icyama gihamagara kuri rusange iwe yasabye ko akeneye ko icyama kimuhamagara ku giti cyiwe kandi icyama yari kumwe nacyo kiramusiga hanyuma arasigara kubera iki cyongera kumuhamagara hari abandi benshi nzi bagiye basigara ariko bagiye bajoyininga barakigwa benshi cyane nzi bagiye bagenda nyuma cyane bakakigwa nawe nagende nubwo yakereje azagereje akazi karacyahari bazamwakira ariko icyangombwa urwego kiriho kugira ngo gihamagare umuntu ku giti cyiwe kandi noneho wavuze aya magambo ntekereza biriya ni ibisebe byo mu mutima kuko icyama cyakomeye aho atari abantu baretse kugenda bazi ko icyama kitazakomera hanyuma icyama cyarakomeye noneho bakababara ko gikomeye kitabakomeje kandi nticyokomeza umuntu utakirimo urakoze cyane reka tuje ku bikorwa by'iterambere by'amahoro n'iterambere mu duce twigaruriwe n'umutwe wa M23 byo urabivugaho iki ndetse n'abakongomani urabona barabyakiriye bate ibikorwa biri muri M23 reka ndaza gushyiraho umuntu hano mumbabarire ndebe ko mfatisha shefu wa Bunagana ndebe ko mfatisha hano ariko muri kariya gace harimo iterambere rikomeye kuko tugenda tumenya amakuru yaho Bunagana leta ya Kongo yashyizemo umwijima isigamo nta netiwaka y'amarezo ya telefone ariko ubungubu muri Bunagana bayishyizemo amatara yakira umujyi icya kabiri umuhanda irimo irakogwa muri mu gace kayobowe na M23 ibitaro bakomeje kugenda basaba ibitaro ndetse banabishyiramo abaganga bagiye bakomeye kugira ngo abaturage bavugwe mu gace ka M23 harimo ikintu cy'umutekano tugira amanimero y'abantu tukubaza ubushize leta ya Kongo yafungiye abaturage barimo bahunga bava muri Goma berekeza muri Rucuru kubera ko Goma abaturage bakomeza kwicwa kandi mu gace ka Rucuru mu gace ka Kiwanja hariho umutekano mwinshi reka turebe ko n'umugabo aza kwitaba yamushizeho ariko ndabona atari kwitaba ariko kunjamake
nuko bimeze ubu ngubu muri bunagana allo turakumva pasta ibikorwa by'iterambere birakomeje rwose ubu ngubu hari imyidagaduro hari amaturuno y'amamace yose agitegatse kayobowe allo chef muraho neza muraho uravugana na Socrate oui Socrate jambo sana turi ku murongo n'abanyamakuru bari bambajije ku gikorwa cy'iterambere mu gace M23 iyoboye hanyuma mbabwira ko ayo makuru ushobora kunyemera tukamushyira hano hanyuma bakakubaza banyamakuru uyu ni shefu uyoboye Bunagana ubwo ahendi kumubaza amakuru Shefu turakwakiriye hano muri studio zacu BMC Mendimani ndetse na MM muraho neza ariko reka nkosore ibyo Socrate avuze muraho murakomeye mukomere dukomerane ari kubaza ngo ibikorwa by'iterambere mu gace M23 iyoboye kandi nge ntabwo ndi umuvugizi wa M23 ariko uyoboye abaturage uyoboye nyuma yaho M23 ibohoje abantu urabona bakira gute ibikorwa by'amahoro imikino ndetse n'iterambere ubiganire wenda nka chef utavugira umutwe wa M23 ariko kandi nk'umuturage ndetse n'umuyobozi w'abaturage ahubwo aho nyoboye naho agace M23 iyoboye rwose oya pe aho ndiho nk'uko uvuze iby'imikino ubu nibyo turimo mbaye mbashimiye yego abaturage ba hano barishimye kandi Bunagana bari mu bikorwa by'iterambere intambara yararangiye ntayihari intambara turi kurwana nayo ni iterambere ni development ntabwo mutinya ko leta ishobora kugaruka kwigarura utwo duce M23 yafashe nakubwenge ibibazo bireba uduce yafashe bifite umuvugizi wabyo ibyo ubyumve ahubwo aho nyoboye nk'umuturage n'igitekerezo cyawe ntabwo tubaza mufitiye icyizere kingana iki M23 ko aho hantu leta itazahigarurira kandi abaturage mufitiye M23 ikihe cyizere iyihe leta ya Gisegeti ya Kinshasa ejo turayizi ntayibaho ntayo tuzi ntayo muzi leta ya FC ya nanga niyo njyewe nawe ndi ntayo nzi shefu reka wenda tubarize benshi batuye mu mahanga urakumbuza abakongomani muri rusange bingana iki kugira ngo batahe ndetse nabo baze kwishimira ibikorwa by'iterambere nk'ibyo murimo mu by'ukuri amahanga arahanda kandi ibikorwa turimo n'ahantu turi ntago ari ibanga Socrate we yarahageze turi mu bikorwa by'iterambere turakora turikorera imihanda amabarabara yacu turahinga turorora turacuruza ibintu ni sawa nta kibazo kabisa ni ukuvuga ngo ahubwo buri wese yakagombye kuza kwihera ijisho icyo nababwira ahubwo aba investisseri bari hehe ko bataza kwemetisa hano ngo bakorere n'amakuta yabo nabo bakora ibikorwa byabo sinzi impamvu bataza nk'uko yari yabikomojeho n'ubu turi mu mikino turi muri shampiyona iyo bita turunwa mani kwetu yoroganijwe na ONG yitwa RB natwe dufatanije twari twakoze iyo bita mani kwetu season 1 nayikoze mu kwa cyenda umwaka ushize irarangira mu kwa 12 dukora iyo bita bonjour bonane kugira nyine ngo twakadire jeunesse n'uburyo agace kacu turimo karatekanye ubu rero turi muri 16e de finale twakoze shampiyona y'amakipe 40 rumva twafashe ahantu yitwa Tongo dufata aho bita Vicumbi dufata aho bita Kinyandonyi Busanza Rubare n'antiteni ni Jomba Gisigari Bunagana amakipe 40 menya ari twe ba mbere dufite amakipe menshi ku isi hari muri Tongo niba ntibeshe menya ari twe dufite ubu tugeze muri 16e de finale biba bikomeye ahubwo barakina nyine nawe urabyumva situasiyo tuba turimo ntajya yoroshe kubera ibikoresho imipira ibibuga tugira nawe bimwe biba bimeze nk'imitabo ariko abana baba bashaka gukina
bakeneye amabaro n'amajezi abaturage bose baba byishimiye amatara ntababwira icyo bari hanze muze mugura abakinnyi hano Bunagana. Ariko se iyo tuvuze Bunagana abantu akenshi bumva kuko ari abavuga ikinyarwanda muri zo tournema zihari n'amoko yose y'abakongomani muri rusange. N'abakongomani bose ikinyarwanda se hano impamvu bakivuga nyine ni impamvu y'amateka. Ariko hano kurutwo duce twose navuze bavuga indimi zitandukanye, avuga igiswahili, igifaransa, ikindandise n'izindi ndimi nyinshi. Ikinyarwanda barazivuga bose iyo turi mu mupira refu. Shefu bari bambajije kare mbere yuko uvaho, shefu bari bambajije kare mbere yuko uvaho ku murongo. Network. Hello. Yaragarutse ku murongo. Shefu bari mvuze ko mbere yuko bashiraho bari bambajije uko iterambere rivuga, mbabwira ko Bunagana irimo amatara, kandi leta yashyizemo umwijima, ariko mwakoze ibikorwa by'iterambere, ubu Bunagana irimo iraka. Ubu hari kumwaka kabisa, kuva leta yazabaho zose ntabwo higeze haba amashanyarazi yaka nijoro. None ariko aho tuhagereye ubu hari kwaka eclairage public, nubwo atari hose n'ahandi ubwo bizakomeza, ahantuka iterambere rizagenda riza tu. Hanyuma se iterambere twagiye twumva nabyenda abavugizi ba M23 kuri baraje nshasha irimo kubakwa ndetse iri guterwa inkunga n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi, ibikorwa by'iterambere ku bijyanye n'urwo rugomero bigeze he? Njye rero mbona bari kurwubaka, simbikurikirana, ariko bari kurwubaka. Ibyo byose ntabwo nzi ngo ruzarangira ryari, ariko babirimo mbona bashyiramo kuraje. Mbona bagira kuraje, njye manyura mbona bari kurwubaka kandi bashishikaye. Ntabwo namenya nakubwira ngo ejo bizaba byarangiye, kuko ntabwo biri mu nshingano zanjye hariya. Shefu, reka tugushimire tunaguha n'intasho ngo udutahirize bene wacu bari aho ngaho Bunagana. Nanone kandi abadukurikiye urukumbuzi rugwire kugira ngo dutahe tuve imahanga. Wakoze cyane shefu. Oya, muzaze ndabashaka, nabo turi kuvugana, ndashaka ko bazaza nkabakira. Ibikorwa natwe vuba tugomba kuza ukatwakira. Kandi kuri finale yacu hano reka toroze, muzaze njyewe nzabakira mu buryo bukomeye, mubone ko ibyo ndi kubabwira ari ukuri. Ahubwo sizaba ryari, twitegure kugira ngo tuzahabe nk'itangazamakuru. Reka toroze z'uku kwezi azaba ari ikirori, ari seremoni ikomeye ku buryo bizaba ari ibitangaza. None ibyo ndi kubabwira muzaze mubyirebere. Amatara caboneka ku buryo tuzasanga inkongoro zuzuye ibyansi. Wese wowe kubaza cyangwa uri gusubiza. Urakoze cyane shefu. Ubu rero yari shefu wa Bunagana, mu by'ukuri wenda wumvise ibyishimo afite, ni ikintu cyo kwishimira cyane. Hanyuma na pasiteri nawe wakoze cyane. Ndumva ibintu ari uburyohe mugane. Reka toruze ngo tugomba kuba turi Bunagana kuri match. Ariko nyine ko iyo finale harabansangije mu mashusho, urebye uburyo babyitabiriye. Abazajya kuri finale hariya byo. Uzagende. Oya rwose, tuzahababera abadukurikiye, tuzahababera tubabwire ibikorwa by'uko bizaba bimeze ari bya tournament. Gapanga ngabashimira abadukurikiye, hanyuma none tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu. Abakoze cyane kandi nizere ko bakumbuye. Iyo abatwogiye tubona abantu bari muhira cyane, aribo tuvugisha, bari mu minembwe batubwira uko bimeze. Ariko amarezo hari igihe agorana, ariko tuzaza tugerageza. Rero reka tubashimire mwebwe twabanye, tubibutsa gukora subscribe kugira ngo amakuru dukora buri munsi muze muyabona. Ukanda kuri subscribe uwo mutuku ukavamo, ugakanda ukazogera, amakuru yacu ubundi urayabona moja kwa moja. Mugire ibihe byiza, rero turi kumwe naho ubutaha. Ciao ciao.